umugabo wanjye yitangiye kurengera abantu amagana mu rwanda ubu akeneye ko tumufasha uko niko umutegarugori tasiya narusesabagina yise ibaruwa ifunguye yanditse mu cyongereza muri kimwe mu binyamakuru bikomeye byo muri leta zunze ubumwe za amerika cyitwa washington post arasaba leta zunze ubumwe za amerika kumufasha gufunguza uwo bashakanye paul rusesabagina umaze umwaka muri gereza mu rwanda mugenzi wacu tenisitopule mutijima yadusomeye iyi baruwa ifunguye ya tasi ya rusesabagina aratubwira ibiyikubiyemo muri iyi nyandiko madamu rusese abagina avugamo ko umwaka umaze kurenga umugabo we paul rusese abagina wabaye ikirangirire na kane kubera filime hoteli rwanda ashutswe akavanwu y'i tegxas ndetse agateshwa icyerekezo yaganagamo akajyanwa ku wundi mugabane ngo ajye kuburanishwa uyo avuga ko icyaha umugabo wakurikiranweho nta kindi uretse gukoresha ijwi rye madame tasiyana rusesi abagina agaruka ku mateka y'umugabo we mu gihe cya jenoside na 1994 aho avuga ko yakoresheje amagambo ye n'ubwenge akabasha kurokora abasaga 12 muri ubwo bwicanye kamere ko gata na gatanu ibyo byamuhesheje umudari w'ikirenga w'waharaniye ubwigenge utangwa na perezida w'amerika ku bwa madame rusese abagina binyuze muri icyo gihembo leta zunze ubumwe za amerika yahaye umugabo w'urubuga kandi na arukoresha agamije neza muri iyi nyandiko ashimangira ko bwana bagina n'umuryango yashinze bamaze hafi imyaka makumyabiri baharanira gutsimbakaza amahoro demokarasi ukuri n'ubwiyunge mu rwanda avuga ko umugabo w'atahwemye kunenga ubutegetsi bw'u rwanda bumaze hafi imyaka makumyabiri buyobowe na perezida paul kagame ndetse ko rusesa abagina n'abandi benshi hirya no hino ku isi batahwemye kugaragazaho icyizere cyabo ku rwanda cyubakiye mu magambo ye umugabo we yabaye ijwi ry'abatagira kivugira aranguruye asaba ko mu rwanda ha kwimakazwa yubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu n'imitegeke ishingiye kuri demokarasi kugeza ubu bitaharangwa madame rusese abagina avuga ko nyuma y'aho ubutegetsi bw'u rwanda bunaniriwe gucecekesha umugabo we no kumukurikirana ku byaha bya politiki mu kwa munani kwa makumyabiri ubwo butegetsi bwamushutse kugeza ubwo yinjiye mu ndege Texas agatangira urugendo rumuganisha ahantu we yari azi neza ko adashobora kuhajya ngo ahagirire amahoro ibyo avuga ko byakurikiwe no gufungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko yicwa rubozo no kumazwa igihe kinini afungiye mu kato madamu Rusesa rusesabagina kandi muri iyi nyandiko urubanza umugabo we yaburanishijwemo ku byaha by'iterabwoba ararwita ikinamico ryakinwe rigamije gucecekesha uwavuga ko yari uwari ku isonga mu kunenga ubutegetsi bya nyabyo avuga ko umugabo we yakatiwe igihano cyo gufunga imyaka makumyabiri n'itanu kikajurirwa na leta y'u rwanda nk'aho kidahagije yimusabira gufunga ubuzima bwe bwose ibyo abona nk'ibidakwiye ubwe niba umugabo we yarakoze icyaha icyo cyaha ni ukuba yarabaye impirimbanyi ya demokarasi n'uburenganzira bwa muntu madamu tasi yana rusese abagina avuga ko ubutegetsi bw'u rwanda bwakoresheje uburyo bushoboka bwose mu icengezamatwara amatwara hagamijwe kugaragaza umugabo we nk'umunyacyaha Ko kubyageze n'aho buvuga ko filimi hoteli rwanda ibiyivugwamo bitabaye ari ibihimbano n'ubwo bwose ibihamya byabyo byari byaraganiriweho bikagibwaho impaka bikemezwa n'abanditsi n'abayobozi kugera no mu biro bya perezida w'amerika wayiti hawuze madame urusesabagina avuga ko batewe imbaraga n'amajwi menshi hirya no hino ku isi akomeza kwiyongera asabira umugabo we kurekurwa uyavuga ko ikibateye impungenge kuruta ari ubuzima bwa rusesabagina butameze neza burimo kuba abana na kanseri n'uburwayi bw'umutima ku bwatasi ya na rusesabagina niba imibanire ya amerika n'u rwanda ikomeye cyane ku buryo ubutegetsi bw'u rwanda bukwiye inkunga no kwizerwa mu mikoranire iyi mibanire iranakomeye cyane ku buryo yakoreshwa mu gusaba ubutegetsi bw'u rwanda kurekura umugabo we ku mpamvu zo kurokora ubuzima bwe agendeye ku magambo y'uwo ari perezida wa amerika, george oke bush ubwo yashyikirizaga umugabo w'igihembo agira ati ubuzima bwe butwibutse inshingano yacu yo guhangara ikibuko cyaza kose agasoza avuga ko yizeye ko leta zunzu ubumwe za amerika itazibagirwa urugero jiru umugabo we yatanze kandi izakora ibisabwa byose mu kumugarura imuhira iyi nyandiko y'umugore wa bwana paul abagina mu kinyamakuru washington post ije ikurikira ubundi busabe bw'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu n'abadepite haba mu nteko nshingamategeko ya amerika bumwe bw'uburayi ndetse n'iyo ubwongereza bwose busabira bwana rusesabagina kurekurwa agasanga umuryango we ndetse muri uku kwezi kwa 1uminbiri itsinda rya bamwe mu badepite bava mu mashyaka anyuranye mu bwongereza riheruka kwamagana igenwa rya bwana johnson businge nkaambasaderi w'u rwanda muri icyo gihugu ibyo bishingiye ku ruhare bamushinja kugira mu'ijyanwa rya bwana ruseseabagina mu rwanda ubwo yari minisitiri w'ubutabera mu kwezi kwa cyenda k' uyu umwaka ubutabera bw'u rwanda bwakatiye paul ruses abagina gufungwa imyaka 25 n'itanu ni mu rubanza afatwamo nk'uregwa mukuru nyuma yo kumuhamya ibyaha by'iterabwoba ibyo bishingiye ku bitero byagabwe n'inyeshyamba za frn ni ku rwanda mu bihe bitandukanye kuva mu 2018 uwo mutwe ukaba ushamikiye mpuzo amashyaka ya mrcd yari abereye umuyobozi mu burundi president evaristo ndayishimiye ejo yaganiriye imbona nk'ubone n'abaturage ku kibuga kyitiriwe intwari mu mujyi wa bujumbura bamutuye agahinda kubura ubutabera baramutakambira ngo abarenganure mugenzi wacu abarenganureunzi wacudezi atunmana yakurikianye iganiro adukornkuru bwabaye bwa mbere mu burundi aho umukuru w'igihugu aremesha ikiganiro n'abanyagihugu imbona nk'ubone bakabaza ibibazo byabo ata umunwa mu kiringo cy'amasaha atatu byagaragaye muri icyo kiganiro ko hari abanyagihugu benshi batuntuye ku umutima kubera akarenganya bakorerwa n'abo batunganirije abo ni bamwe bashikirije umukuru w'igihugu ayo bagowe n'agahinda kenshi kavanzemo amarira yari poroke yagenewe abo ubwitega zitwara ibizamini nicyo kureba bari bamubwiye bati uwo mugabo afite ubutunzi bwishi ati kandi mu modoka zo zaciye ati yagiye akoresha amafaranga njyewe mpamvu mbere y'imana yanyuze hejuru nta dosiye nini yafite mu gihugu cy'uburundi banyagize imyaka itandatu banywena amadosiye na miriyoni inani nacyo aho abantu rero nyakubahwa cyangwa se uzubize mu byerekezo byinshi nkaba nta nta ndi mudandazwa ndarangurura tanzaniya ndazana ikamyo y'umunyu ikomero umudekarara basanzwe bakorana n'aho muri obere ndamuha arantunganiriza bayegeje iramanuka n'ibujumbura imanuka izi ni bujumbura niyo twerekana itoki mabati uhaye ngaha ijumbura muri obere ni vuga ngo nifobiyunkabasah uko ubutungane ngomba ariza uwomunyu wanje iymoroke yanje yo yagiyegiyi saha sinzi ibintu byanjyeho biri umukuru w'igihugu cy’u Burundi yasabye abanyagihugu gushengeza abo bose bita ibihangange bakitwaza icyo bari mu gukandamiza abanyagihugu ibi ibyo bintu tubirwanya nimurinde reka turinde tugira umutima amenyo twese abarundi tugiye hamwe nta gihangange cy'izo kubaho kuko ibihangange nitwe rero tugize ubumwe tugire ubumwe tubumwe umuntu wese atwononera abone ko atakibaza vise mu burundi jya nawe bibonye yuko twagira ubumwe n'urukundo n'abacamanza ntibasubira kurenganya kuko iyo yarenganije umuntu ni guhonyora mu bantu bajya bavuga ngo wa muntu arenganya wa muntu arenganya wa muntu arenganya bose akiruka gahunda tugire ubumwe rero twumviranire ikigongwe umuntu arenganizwe tube turenganizwe twese ibibazo by'ubutungane byagaragaye ko bihanze cyane aba perezida ndayishimiye yamenyesheje ko nawe nyine abizi ko muri kahise ubutungane bwakoze nabi amenyesha ko imanza amajana n'amajana kugeza uno munsi itaracika hacamenyesha ko iyo ngendo itegereza guhinduka bidatebye ku bijyanye n'imanza ubu twashaka kuba twihutire izacitse zibanze zijye mu ngiro hanyuma duce rero tujya kuri za zimwe na zitaracika tuzimare nazo nyine kugira ngo umuntu mwakudza abacamanza tuzogerageze ibishoboka byose bakore ku buryo urubanza rushinzwe hatangwa izibiri zihera rutarakibwa abantu bave muri ntankana rimere neza muganga yagiye abibaza ko imanza zohera mu gihugu hari abantu ba murunturuntu nicyo gituma rero twebwe duca batu dukomeze ubutungane kugira ngo tuze turabanguranya amatati hagati y'abantu ku kibazo na co kijanye n'inama nshingamateka na nkinguzamateka z'uburundi zemeje ko mu burundi habaye iho nyabwoko ry'abahutu mu mwaka kabiri nimba izo nzego za leta zibifitiye uburenganzira umukuru w'igihugu Burundi yishuye ati mu gitabo mpana cy'u Burundi irahana neza iho nyabwoko na amakungu aza kuraba niyo mucamanza bihenderako oni si leta y'uburundi leta y'uburundi ihamagarirwa guhana uburundi ni igihugu cikukiye girisa amategeko kigendera ku mategeko ni nyene kiraba ingenda amategeko ajya mu ngiro ubu yarenze ko agahanwa siho nizo guhana uurenze ku mategeko si cyo n'icyuma mubona mu gitabo nk'aho kera ntihaburamwo icyaha cy'iho nyabwoko nticyabora mubwo mukiri mwo uyu n'uburundi rero buzi ingende buziba bwifata mo siho nizi ingende burundu buziba bwifatamo abana nanone amategeko bamenyesha ko uburundi atabubasha bubisi bwo kwemeza ko mu gihugu habayeho nyabwoko umushinga wabaza vitanishi imana amenyesha ko abahinga bishyirahamwe mpuzamakungu mpuzamakuru oni aribo bakora amatohoza yigenga hari imigishira iri rikemeza ko mu gihugu ikicanye kiriya habayeho nyabwoko ni icyaha giteza gutohozwa kikemezwa n'inzego zizwi ni inama ya bose y'abakuru b'ibihugu n'ama leta y'umuryango wa oni heza ikicara icyemezo iti hajya ahantu turabona yuko habayeho nyabwoko ubugira kabiri ni inama y'umutekano ya oni nayo nyine igizwe cumi na bitanu ishobora gushinga ingingo ikavuga iti mu gihugu runaka harabaho ibinyabwoko ba naka hanyuma ubu gatatu ni amasentari mpuzamakungu iyo ari karakurikirana bakoze ibyaha bikurikiranwa n'amategeko mpuzamakungu eva hisenda yishimiye yasozerayo icyo kiganiro yipfuriza abarundi umwaka mwiza ngo bazorime bimbure baronkwe n'umusesekari abazoshora mu makungu amafaranga y'agaciro akenye mu burundi asubire kuboneka Desire desiratumbyimana kigali ijwi ry’Amerika ubuyobozi bw'ingabo za repubulika ya demokarasi ya kongo buratangaza ko bwapfushije umusirikare mukuru ufite ipeti rya koronara mu bitero zagabweho n'abarwanyi b'abanyamurenge bibumbiye mu mutwe witwara gisirikare uzwi ku izina rya twirwanaho byabereye ahitwa ka mombo muri teritori ya fizi mu ntara ya kivuyevo mu burasirazuba bw'igihugu umunyamakuru w'ijwi rya amerika vedasito yadukurikiraniye iyi nkuru mu itangazo umuvugizi w'ingabo za kongo muri aka karere major ugenda uneka yahaye itangazamakuru kuri uyu wa gatatu ijwi rya amerika rifitiye kopi avuga yuko igisirikare cya kongo cyongeye kwigarurira bimwe mu bice byo mu kamombo byari byafashwe n'abagwanyi batwigwanyeho bayobowe na koroneli makanika muri iryo tangazo major ugenda uneka yagaragaje yuko abagwanyi batwigwanyeho bishe barasha umuyobozi w'ingabo za fardese za brigade ijana na mirongo ibiri na kabiri koroneli yawundekembe nyuma baza kumutemagura igisirikare cya kongo muri ako karere gikomeza kuvuga yuko muri iyo migwano yatangiye ku mbere yaguyemo abantu cumi na batandatu barimo basirikare bane ba fardc ninyeshamba cumi na zibiri twavugishije umuyobozi watwirwaneho koronel makanika atubwira zimwe mu mpamvu zatumye bagaba ibitero ku ngabo za fardes agahunda tutafrdc ntabwo nuko ari gutera njyeze uteye yari bwa mbere yica abantu imbaga inka aho bita ku kirumba inka ni ingaruka mu buryo yashakira abantu bita bumbyeri ijana inka ntabwo twabyihangane kubera ko amadefense yabo yose ibikorana maremare kandi inka zigenda zikajyana amadefense niyo mpamvu twebwe twarwanye dukurikiye inka inka za ishe na bumbyeri nawe bavuga ngo baturanye umukambungu w'indi bahasanze reba na bene mukambungu na benshi ntabwo bishyingwa abantu icumi n'ababiri bose barabafite babashinguye bavuga yuko hari umukoroneri witwa yawunde mwishe murashe murangije muramutemaguru reba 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 gareko niba ari fadese kandi ntabwo tumuhuzi kandi abafuye we ndetse niba afunguye twari kumutera umase ni ukuvuga ngo abafuye ba bose baratennye igisirikare cya congo gishinja twigwaneho ku kigababitero mu kamombo mu gihe mu kwezi kwa munani ku mwaka twigwaneho nayo yashinje ingabo za fadese ku kigababitero mu bice bitandukanye bigize kamombo uturere tw'imisozi miremire ya teritora ya fizi uvira na mwenga tumaze imyaka irenga imwe twibasiwe n'imitwe yitwaje ibigwanisha y'abakungu mani ndetse n'iy'abanyamahanga yicara yica ikanyaga amatungo igashimuta abantu ndetse igatwika n'amazu Veda senta voka ubwo ijwi rya amerika ubu biroramotara kivuyeho uyu mwaka urangira usize abatuye mu nkambi z'impunzi muri tanzania bari mu bukene bukomeye umunyamakuru w'ijwi rya amerika muri tanzania james jovin aratubwira uko byifashe mu gihugu cya Tanzania habarizamwo ikambi z'ibiri arizo nduta y’Abarundi na nyarugusu ituyemo abarundi n'abanyekongo nyuma y'aho ikambi ya mutenderi iheruka kugarwa burundu muri ubu kwezi turi ko turasoza mu makuru dukura kuri zimwe mu mpunzi z'abarundi zituye mu nkambi ya nduta iminsi yose impunzizamira ku bugari hamwe n'ubujaza baronswa n'ishirahamwe pam no mu minsi mikuru niuko nyene nta munsi wali rimwe bigera bakabukanirizwa bigatuma babaye mu buzima bubi ntangera bamwe mu bahaye ikiganiro iji rya amerika aha batubwira uko biri muri iki gihe abandi bariko barahimbara mu miryango bizihiza iminsi mikuru yo gusozera umwaka w'ibihumbi bibiri mirongo ibiri n'umwe no kwakira umwaka mushasha w'ibihumbi bibiri mirongo ibiri n'ibiri ko n'abandi ahashyitsi dukomeye n'umuryango ikigira kabiri ku bijyanye n'uko kumbure twahora tumeze nko mu burundi twaneze bwo gusanga umunyarongonkene yose umutuntu tutaryoherwa ariko ngaho ubuzima buragoye ntigikunda dufungura ibinyere dupokera kuko urabona ko atamutemerewe no kujya guca agahera inyuma y'inkambi nk'uko kimwe gusa n'uko dukomeye n'umuryango ko bisanze dukomeye ariko kimwe kime gusubukene ntitugire icyo twikora ko ntacyo twigeza ko iyo abandi bantu ronde intuze mugabo tugira imana kubera umukubi uriho nubwo uba nayo ahandi hajya abandi bagira ati turaba turye twebe ibyo twarasedze nta buryo dufise turaha turukonye ndabyimviye nshya ni indoto kuko nko mu burundi nta na rimwe vyashoboka yuko biba mvubuka umuntu yari yaritegura akarondera igitoki agombye akakidandaza akaja kwicara hamwe n'abandi akanywa akayera akajya kanyama ariko ubu ntitoki bishobora izo mpunzi zisaba amashami y'umuryango wabibumbye ariyo yo yita ku mpunzi na pamu igenewe kubaronsa ibiribwa kubitaho no kubakabukaniriza kugira mu bihe nk'ibi na bo banezerwe kandi biyumve nk'abari mu gihugu c'amavuko bikabafasha no kwibagira amagorwa bafise yuko botwongera injya bakadufasha kuko niyo fashanye dufise kuratwege impunzi ntitwoshobora dusabye yuko bodukwiritse bakatwongera bishoboka no kuri bobiduha ku kubera twege iri impunzi ntidushoboye ntitwoshobora ukuntu twogira ntitwosuma akandi ata mahera tugira ku biharuro vya nyuma vyatanzwe n'ahaseri itariki mirongo itatu z'ukwezi kwa cumi na rimwe impunzi z'abarundi zisigaye mu gihugu ca tanzaniya zirenga gato ibihumbi ijana na mirongo ine mu nkambi ya ndutatuyemwe abarenga gato ibihumbi indwi nyarugusu ibihumbi mirongo itanu muri icyo gihe mu nkambi ya mutenderi hari hasigaye impunzi magana abiri cumi na batatu nyuma y'aho bose bimuriwe mu nkambi ya duto kuva mu nkambi ya duto iri mu gihugu cya tanzania james joven ku bwijwi by'amerika hano muri leta zunze ubumwe za amerika perezida jean bayidena amaze hafi umwaka ku butegetsi yatsinze amatora ahanini abikesheje abaturage b'abirabura ubu aba abirabura baravuga ko atigeze yita ku bibazo byabo nk'uko yari yarabibasezeranyije ni nk'urujya ijwi rya amerika mugenzi wacu edi rwema yayidushyiriye mu kinyarwanda insinzi ya perezida bayidena matora yo mu bihumbi bibiri na makumyabiri ayikesha ahanini abanyamerika b'abirabura bamutoye ku bwinshi ndetse bigatuma ishyaka rye ry'abademokarate ribona ubwiganze mu mitwe yombi y'inteko ishinga amategeko uwa sena n'uw'abadepite ariko muri iki gihe benshi muri abo bamutoye bavuga ko bababazwa no kubona iby'umukandida biden yabasezeranije mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri yiyamamaza bidashyirwa mu bikorwa nyuma y'umwaka amaze ku butegetsi joseph mitchel w'imyaka mirongo itatu n'itandatu ni umwe muri abo atuye mu mujyi wa silver spring muri leta ya maryland mu nkengero z'umurwa mukuru washington dc avuga ko yatoye biden ariko akagaragaza ko ahangayikishijwe n'uko nta kintu gifatika ikaabona biden amaze gukorera abirabura akomeza avuga ko abirabura bakomeje guhura n'ingaruka zikomeye zatewe n'icyorezo cya covid-19 zirimo igihombo cyatewe n'ubukungu butifashe neza joseph mitcyo yabwiye ijwi amerika ko hakenewe inkunga yihutirwa mu kuzahura ubukungu n'imibereho myiza mu miryango y'abirabura ya agira ati dukeneye inkunga yihutirwa kandi none ibyo mico asaba ni nabyo perezida joe biden yakomeje kwizeza abaturage biganjemo abirabura ko ari byo azihutira gukemura aramutse atowe ibi byatumye icyo gice cy'abanyamerika kimutora ku rugero rwa mirongo icyenda na kabiri ku ijana nk'uko bigaragazwa n'ikigo cy'ubushakashatsi cya pew nubwo hari abamunenga kudakora ibihagije hari abasanga bayideni wigeze kuba visi perezida ku butegetsi bwa perezida barack obama hari byinshi amaze gukora ibyo birimo gutanga inkunga z'ingoboka z'amafaranga ku baturage ndetse no gutuma itegeko rigamije kuzahura ibikorwa remezo mu gihugu rishyirwaho umukono ni itegeko benshi basanga rizahanga imirimo myinshi kandi ihemba neza mu gihugu hose ni itegeko ryashyigikiwe hafi n'amashyaka yombi mu nteko ishinga amategeko hari abandi banyamerika ariko bavuga ko ibyo bidahagije aho bumvikanisha ko hakiri indi mishinga y'amategeko ikomeje kudindira mu nteko kandi yakabaye ikemura byinshi mu byifuzwa n'abatoye perezida biden iyo irimo umushinga ugamije korohereza abantu gutora kuzana, inze, no kubungabunga uburenganzira bw'umuntu ku matora kuzana impinduka mu mikorere y'inzego z'umutekano za polisi umushinga wiswe bul back bere ugamije kurushaho kuzamura imibereho y'abaturage n'indi abanenga perezida joe biden kudakora ibyoyaba sezeranije babihera ku mvugo yakoresheje ashima abirabura bamutoye abizeza ko azabatura ineza bamugiriye kuri ubu ishyaka ry'abademokarati rya perezida biden rifite ubwiganze mu mitwe yombi y'inteko ariko hari abasanga ibi bishobora guhinduka mu matora ateganijwe uyu mwaka y'abagize inteko igihe ibyifuzo by'abirabura byaba bitabonewe ibisubizo jatia routen umwarimu muri kaminuza virjini mu mujyi wa richmond agaragaza ko biden ashobora kuzatakaza amajwi y'abirabura mu matora ataha nakomeza na kuboneka nk'udashyira mu bikorwa ibyifuzo byabo hari abandi nanone basanga nta byinshi ashobora gukora mu gihe abo mu ishyaka ry'abarepubulikani batifuza gukorana na we leito newlin wo muri leta ya new jersey we yabwiye ijwi rya amerika ko ibyo biden yagiye avuga mu gihe cyo kwiyema